nkubwire umuntu uzaguha amakuru nyayo kuko we nta cyamuza kuyaguha kuko ari hanze, uzabaze General Habyarimana. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri njyewe nari Chief of Staff, nza guhamagaza inama ya Staff and Command yo kugira ngo dukore police ya RPA icyo gihe, igaragaza noneho imyaka y'umuyobozi w'ingabo zo mu Rwanda akwiye kumara. Kuko iyo document twarayanditse na proposal turayitanga tuyoherereza Kagame. Icyo gihe ninjye wari Chief of Staff. Wumva niba narananiranywe na Kagame, navuga ngo noneho Kayumba niba ubaye umuntu muzima tuzajyana. Mu gihe kinyamakuru Igihe kivuga ko umukire Rujugiro Tiberia yabatwaye apfuye yububa, abo mu ihuriro Nyarwanda RNC rirwanya ubutegetsi buriho mu Rwanda, bo urupfu rwe rwabateye gushinjanya ubusambo n'inda nini cyane mu buyobozi bw'irishyaka cyangwa se iri huriro RNC. Uyu ni General Retired Kabarebe James avuga ku buhemu bwa mugenzi we General wambuwe impeta zose za gisirikare Kayumba Nyamwasa. Niba hari umuntu w'umuhemu ubaho, ubuhemu muramuzi? Niba hari umuntu w'umuhemu ubaho watangaho urugero rw'ubuhemu, ni Kayumba Nyamwasa. Hari ukuntu umuntu agira amahirwe mu bihe bitandukanye bitewe n'ibihe uko biteye, akagira amahirwe akagendera ku bandi agahabwa akagirwa icyo ari cyo. Ariko iyo ari umunyabwenge buke, iyo ari umuhemu mu buzima bwe, iyo nta burere agira, iyo ari umunyamusozi, ibyo byose abipfusha ubusa. Kayumba ni umuhemu. Perezida yaraje araza amuvugira ijambo mu bukwe. Ntabwo yagombaga kumuvugira ijambo mu bukwe, ntabwo byashobokaga. Nta n'aho bari bahuriye, ntaho bari baziranye, ntibari barabanye, ntibari baregeranye. His Excellency yari mu batangiye urugamba rwa Uganda mu basirikare 27, 81 Museveni yajyanye nabo mu ishyamba. Kayumba ntaho bari baziranye, arashugurika ibintu bye byose mubona ko ari ubusamo. Ubwo ababonye ubusamo, abonye perezida, abonye His Excellency amuvugira ijambo, ndamwibuka rwose ahagaze imbere amuvugira ijambo umunsi w'ubukwe. Ubundi mu bumuntu, mu bwitonzi, mu neza, umuntu nk'uwo waguhaye icyo cyubahiro nawe ineza urayimwitura. Ariko Kayumba ni umuhemu, ni umuhemu. Ubuhemu bwe butangira icyo gihe twumva ko yararashwe ngo isasu n'uburira cyahagamye hano ku rutirigongo, ibindi sinzi. Ariko ni uko nguko, isasu riracyahagamye ku rutirigongo, nta buja, aricaye ahantu aragaburirwa, ari mu nzu ngo arapanga urugamba, ngo arapanga intambara. Icya mbere, Kayumba azi neza ko atashobora na gato kurwana na RDF. Azi neza ko atashobora na gato guhangara His Excellency. Ushobora kumva ibi ukavuga ko ibi bisanzwe ku kuba umunyepolitiki nka General Kabarebe James yashinja cyangwa agasebya Kayumba Nyamwasa kuko batari mu ishyaka rimwe ndetse bahora banahangagiye, umwe ari ku butegetsi undi akaba mu ishyaka riburwanya. Ariko uyu nawe ni Nsabimana Kariste Sankara, uyu nawe yigeze kwiha ipeti rya majoro mu ngabo za FRN mu minsi ishize murabyibuka. Uyu nawe yakoranye na Kayumba Nyamwasa, nawe aragaruka ku buhemu bwe. Ahubwo ndayabwira ngo babere ya list. Kayumba yatwijeje ibitangaza, deception yo twatewe na Kayumba 2017 Nyamwasa, ubwo yatujukaga bo barabizi atubwira ngo niyo finali nta matora azabaho, tugafata amafaranga abantu bagakotiza amafaranga arenga miliyoni, atubwira ngo agiye kugishyura kontineri z'imbunda, yarangiza ayo mafaranga yose akagenda akiguriramo amakamyo, abantu bagasigara bavuga bati twakurikiye igisambo. Deception nababwira abantu twari kumwe, cyane cyane kuko benshi bari barakurikiye Nyamwasa
tubonye bitunaniye tuza kujya muri Araremu na za Mercedes no kwabwira ngo ibi nabyo wabibonera ibisobanuro ukavuga ko mu gihe uyu Kariste Nsabimana Sankara yafashwe agafungwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda nta bindi yavuga kuri Kayumba Nyamwasa bitari ibi kuko nta kiza yamwifuriza mu gihe ari mu Rwanda ariko se n'uyu mugore witwa Mukankusi Charlotte wakoranye na Kayumba Nyamwasa bakorera leta y'u Rwanda muri ambasade y'u Rwanda mu Buhinde bakanakomeza gukorana abarwanya ubutegetsi buriho mu Rwanda mu ihuriro rya RNC nawe ibyo avuga kuri Kayumba Nyamwasa wabibonera ibisobanuro uyu mugore mu gahinda kenshi avuga ku 300,000 by'amadolari iri huriro rya RNC ryahawe na Rujugiro Tribert yabatwa ariko yose yakaribwa na Kayumba Nyamwasa ibi by'uyu mugore byo kubishakira ibisobanuro mu gihe waba ushaka kuvugira cyangwa kudefanda Kayumba Nyamwasa byagorana uyu ni nyakwigendera umuherwe umukire umugwiza tunga cyangwa se umugaga tewe nuko wita abakire mu byubahiro ubagomba ayabatwa Rujugiro Tribert aherutse kwitaba Imana nyuma y'igihe ubuzima bwe nta benshi bazi uko bumeze kuko amaze igihe mu buhungiro aho yibera muri leta z'umwe z'abarabu mu mujyi wa Dubai uyu aha yavugaga uburyo yahunze ubutegetsi bw'u Rwanda akajya kuburwanya namwe birumvikana mwari ku isonga none hafi imyaka 20 irangiye muri hanze y'igihugu nanone none gutaha se n'urundi rugamba ibyo oya na gatoya kuko kugenda kwanje kuva i Rwanda ntabwo ari ikintu gifitaho gihuriye n'abandi banyarwanda ni ikintu cyo kugita cyanjye ubwanjye reka mfatireho ahubwo ubuse mwiyita impunzi cyangwa oye nta na gatoya ntabwo niyita impunzi ariko nta nubwo ushobora gusubira i Rwanda impamvu ni ihe impamvu nuko urumva FPR irwana hari ibintu yarwaniye hari ibintu by'intego yagombaga kugeraho nari umwe rero mu bantu bageragezaga nari mu cyama muri FPR ndi muri komite executive nkaba umwe mu bageragezaga ko izo ntego twashinze tutazinyuraho aho mboneye tutangiye kunyuranya nazo cyane nkabona icyama gitangiye gufata uwundi murongo atari uwo mbona twari twagendeyeho mu ntango niho nabasezeye nge mfata inzira ndavuga nti nge sindi politicien ntacyo ushobora guhindura ariko nta nubwo ushaka kuba mu bintu bitari ku murongo bwana Rujugiro uvuze ko wari mu buyobozi bwa FPR wari mu buyobozi bwa cyama usibye nibyo wari no mu kanama ka president gashinzwe kumugira inama n'ukuvuga ngo ibyo byose hari ukuntu wari ufite ubushobozi bwo kugira ngo bimwe mu bintu bibe byahinduka hari inzitizi wabonaga cyangwa se wahuraga nazo zatumaga ibyo bitekerezo byawe kugira ngo ibintu bihinduke bitakwemerwa cyane ndakeka ko niba wanyumvise nicyo nashatse kuvuga kuko bwa mbere iyo uri mu cyama icyama sicyo gitwara cya kabiri iyo uri umujyanama ugira umuntu inama ariko ashobora kutayikurikiza ndakeka ko aho icyo nashatse kuvuga nuko nabonaga izo nama mbagira n'ukuntu mbona umurongo twagenderaho binyuranye n'umurongo bakurikiza so batanyumva kuvaho rero nsanga ntakaza umwanya byiza naba nigiye iruhande nyuma y'urupfu rwe ubu haravugwa uburyo amafaranga ye yagiye acamo abantu ibice cyane yabo mu ihuriro rirwanya ubutegetsi bw'u Rwanda Rwanda National Congress RNC ya Kayumba Nyamwasa gusa hano ayabatwa Tribert Rujugiro yahakanaga kukuba yakorana n'uyu mutwe akanavuga ko atakongera kugira uruhare mu ntambara yariyo yose yo mu Rwanda uyu tubibutse ko yagize uruhare mu ntambara yo kubohora igihugu yanahagaritse genocide yakorewe abatutsi atanga inkunga mu buryo bw'amafaranga gusa ngoma arashyuha ntiberwa wambeho gutahuka kwanyu mu Rwanda aho mwavukiye mpavuga muti kurwanya u Rwanda ni intwaro ntibirimo gukora ibi n'ibi ntibirimo kare mwavuze ko mwinjiranye na FPR i Rwanda muzasubira mu Rwanda bigenze bite ntabwo nshobora no kudasubirayo niba kondisiyo yo gusubira mu Rwanda ari uguteza intambara nzayemera ngume hanze nta ntambara nzateza wumva niba narananiranywe na Kagame navuga ngo noneho ubukayumba ni ubaye umuntu muzima tuzajyana so kuva aho ngaho rero ntabwo kabisa ndi kumwe na Kayumba kandi noneho nge kubwanje barabizi ko tutari kumwe barabizi ko nta interest mfite na ntoya yo gutera u Rwanda gusa
ntabwo nzi kibatera kubikoresha ni igikoresho bafata bakabikoresha. Nubwo yahakanye gukorana no guha inkunga uyu mutwe wa RNC, abayirimo bo bemeza ko yari umuterankunga wayo mukuru ukomeye. Nubwo inkunga ye itagiraga cyangwa ngo igirire akamaro ihuriro n'abayirimo bose, ahubwo ngo yagiriraga akamaro gusa Kayumba Nyamwasa wayishinze akanariyobora. Uyu ni ambasaderi Mukankusi Charlotte wabaye ukomeye muri RNC ndetse na n'ubumenyi agikomeye, nubwo yayivuyemo akavuga amanyanga n'indanini n'ubusambo bwa bamwe mu bayobozi bayo, ahanini ibishinze ngiye ku mafaranga bahabwaga n'umukire umuherwe ayabatwa Tribert Rujugiro mbere yuko apfa. Uyu munye politiki Mukankusi Charlotte mu kuvuga ku rupfu rwa Rujugiro ntiyavuze byinshi ku kwihanganisha umuryango we, gusa yamwifurije kuruhukira mu mahoro. Gusa umwanya munini avuga ku rupfu rwa Rujugiro yawumaze yavuga uburyo imitungo ya Rujugiro yagiye iribwa na Kayumba Nyamwasa mu bihe bitandukanye birimo nk'amadolari 300,000 yamuriye, kandi aya madolari ngo yaragenewe ihuriro RNC ariko yose yigira mu mufuka wa Kayumba Nyamwasa. Mu magambo ye Mukankusi Charlotte yagize ati: nababajwe n'urupfu rwa Muzehe Rujugiro, may his soul rest in peace. Uyu musaza yaradufashije cyane mu guhangana na leta ya Kigali, gusa opposition nyarwanda turi ibigorye kandi tuzahora turi byo. Ndibuka muri RNC ntako atabagize ariko indanini yadutanze imbere nta banga ririmo. Nubundi reka mbivuge, muri RNC tugifatanya na leta ya Uganda, Rujugiro yatanze 300,000 by'amadolari. Icyo gihe twabanje kugira ikibazo cya konte anyuzwaho, birangira Kayumba ategetse ko aca kuri konte ye. Ndababwiza ukuri ko nta niripfumuye ryigeze rigera muri RNC, usibye kuba yaratanze amafaranga ye, kandi yari yemeye no gushyigikira radio Itahuka aho yahembaga abanyamakuru bayo Serge Ndayizeye na Jean Pierre Turashimye buri kwezi. Ibi nabyo yaje kubihagarika kuko Kayumba Nyamwasa yashakaga ko imishahara y'aba banyamakuru ica kuri konte ye bwite. Ntako utatugize twarizize tuzapfa nabi, rest in peace. Uyu Mukankusi ushinja Kayumba kurya amafaranga ya Rujugiro mu izina rya RNC bahuriyemo, ese yaba ari mu mwanya mwiza wo kuba yashinja Kayumba ibi bikumvikana mu matwi ya benshi bikanahabwa agaciro? Ibi ni byo wakwibaza ati: se uyu mugore ushinja ibi generali Kayumba Nyamwasa ni gati ki yateye yaturutse he? Ese ni nde ushinja ibi generali? Igisubizo kuri iki kibazo ni ubucabana kuko kiroroshye cyane. Mbere yuko ubanza kumva uyu Mukankusi wari we naho yahuriye na Kayumba Nyamwasa, Mukankusi na Kayumba Nyamwasa bose babanye bakorera leta n'ubutegetsi buriho mu Rwanda. Icyo gihe bakoreraga ubutegetsi burangajwe imbere n'umuryango FPR Inkotanyi muri ambasade y'u Rwanda mu Buhinde, aho Kayumba Nyamwasa ari ambasaderi, uyu Mukankusi amwungirije nka komishona ahani mu mwaka wa 2004. Urumva ko aba baziranye cyane abantu babanye muri ambasade, umwe yungirije undi. Nyuma yaho Kayumba ahungiye, uyu mugore nawe yaramukurikiye bajya banakomezanya gukorana mu ihuriro bise RNC Rwanda National Congress. Aba bakomeje gukorana abarwanya ubutegetsi bahoze bakorera bwa Kigali. Kayumba nk'umuyobozi yagiye aha imyanya itandukanye uyu Mukankusi Charlotte, ahangaha yamuhaye inshingano zikomeye zo kuba ushinzwe diplomasi y'iri huriro, ndetse anamugira umuntu ukomeye, anamwakira pasiporo cyangwa se urwandiko rw'inzira azajya yifashisha mu ngendo ze zitandukanye akorera diplomasi uyu mutwe urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Ntibyarangiriye aha gusa, kuko Kayumba yizeraga uyu mugore cyane, ni nawe yatumagaho atashoboraga kwigira kubera impamvu z'umutekano. Muribuka ko mwaka wa 2020 Perezida Yoweri Kaguta Museveni w'igihugu cya Uganda gituranye n'u Rwanda yemeye ko yahuye n'uyu mugore Mukankusi Charlotte. Aba barahuye baganira bombi ku mikorere n'imikoranire hagati y'iki gihugu cya Uganda n'umutwe wa RNC. Ibi ngibi Mukankusi yabigezeho kuko Kayumba Nyamwasa atashoboraga kuva muri Afurika y'Epfo ngo ajye kwihurira na Perezida Museveni, ahitamo kohereza uyu yizeraga cyane Mukankusi Charlotte. Mu bindi uyu mugore yakoze mu Rwanda bikomeye byamugize umuntu ukomeye, mbere y'uko atangira kuba urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ufite n'ijwi ryumvikana, ndetse na Kayumba akamuha imyanya yose bitewe n'ibyo yakoze mu Rwanda. Sibye kuba yarabaye komishona muri ambasade y'u Rwanda mu Buhinde, Mukankusi yabaye umuyobozi mukuru mu biro bya Minisitiri w'Intebe. Uyu kandi yabaye umunyamabanga uhoraho cyangwa se PS muri Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo MIFOTRA. Uyu kandi yanabaye umuyobozi mukuru muri Imprimerie Scolaire mbere yuko yerekeza yo mu buhungiro agatangira inzira yo kurwanya ubutegetsi buriho mu Rwanda. Gusa muri ya nkuru twahereyeho ikinyamakuru igihe ivuga uburyo uyu mukire Rujugiro Tribert yabatwapfuye yububa, anagaragaramo andi mafaranga uyu mukire yagiye aha ishyaka RNC, hagaragaramo 200,000 by'amadolari, ni ukuvuga arenga miliyoni
kuvugana na uyu mukire yatanze afasha witwa Himbara David Professor. Uyu nawe yarazwe cyane mu rwanya ubutegetsi bw'u Rwanda amufasha kugira ngo ajye gutanga ikiganiro muri Congress cyangwa se mu nteko ishinga amategeko ya Amerika. Ni ikiganiro yakoze mu myaka ya 2010 nawe yibasira cyane ubutegetsi bw'u Rwanda imbere y'aba banyepolitiki b'abanyamerika. Reka tugushimire, dukomeze kukwifuriza ibihe byiza, tunagusaba gukora like, subscribe no gusangiza abandi iki cyegeranyo gito.